hano rero atuye mwami Rwabugiri ariko ni urugerero rwe rwo kwagura igihugu cy'u Rwanda hari ngere ubwo rero yahaje aje kwagura u Rwanda ese urebye hakurya Kanyaru hano hepfo hari Kanyaru kaca ariko hakurya hari u Burundi hari Burundi ku mwami Mutaga Gisabo yaratuye hari inkanda niho yaratuye hari umwami w'u Burundi kandi rero Kigeri Rwabugiri yaraje atura hano urugero rw'u Rwanyuma rwari ruri kugira ngo yagure u Rwanda yaraje rero akajya atera ibitero bijyambuka hakurya birwanya Abarundi kwano barahazaga bagatera bagasabura amatungo bagatwara amatungo cyane nuko noneho rero we arabarwanya begura ibyo hakurya Kanyaru hose nagiswe hari u Burundi ubwo niho yaje nicyo cyamuzanye turanigere ariko asanga Abanyarwanda bari bahatuye ariko bari ku nkiko niho yarari ariko hari Abanyarwanda bari basanzwe bahatuye muri make urugerero rwe ni hano rwari rukaze hano hano hepfo hari niho urugo rwe ingoro yari iri hano haruguru hari hatuye umuhungu we Muhigirwa bari babanye gute Rutarindwa bari babanye gute n'Abarundi muri icyo gihe Abarundi kwa hari kwa kwagura hano u Rwanda habaga intambara bakarasana bakadeshana noneho buhoro buhoro baza kugenda batsinsura Abarundi ndetse bageza ku mwogere batangiye kumujya bambyutsa umwogere ahantu hose harafatwa n'umwami wamvana inkanda mwezi Gisabo niho aratuye noneho nyuma yaho baza kugirana imishyikirano abonye ko umwami Kigeri Rwabugiri abaganje bemera imishyikirano baraza bamusaba imishyikirano noneho baca umupaka umupaka rwose urebye wari umwogere ingabo zabaga hano zitwaga gute hano rero hari ingabo nyinshi hari uko hepfo hari indara zabaga zarwana mukari hariya na hano nyazanya ruteja hari izindi ngabo hari ingabo nyinshi cyane nizo zamuteraga inkunga bakaza hano bakamutera inkunga bakarwanya Abarundi ntabwo zari ingabo zimwe zihariye hano rero abarira n'abarindangwe bo bari bahari mbere ariko nanone byaje kuba intumuza ingabo ze kuko ubundi bari batuye hano ariko birwariza bakariko bari bakabatera bakaza bakabiba bagatwara amatungo ariko hepfo hari harafashwe mu mvejuru hariya tarani mvejuru ariko Nyaruguru niyo yaherutse bagira ntibatuye intuza abarenda n'abarindangwe hanyuma hari nanone hariho ingabo zindi zaremewe ino zarimo abahebyi ariko n'abanyarwanda mbega n'umuryango w'abahebyi hari ariko bari bavanze bose ingoma yaho nyine hano ni ingeri niho yari atuye noneho hano rero hari ingoma iri hariya hari nanone hari ibindi ngo by'imvura byari hano muri ibyo bigabiro bya ruguru hano kwa Rutarindwa ndetse hepfo yaho hari uw'ingoma niho umusozi waho niko witwa aho nyine ingoma iri hano hino gato ariko hepfo yaho ni uw'ingoma amazina bayise nyine umwami atuye hano niyo ngoma ni nk'ikimenyetso cy'uko nyine umwami yari ahari
ariko ari utundi tugeze turi aha tundi twushanya nyine y'ibitero by'abagabiri barwanya hamaze atukura hari n'udusozi bagendaga bavuga turushanya nyine icyerekeranye n'ibitero hamaze atukura yo isobanura n'ukubera ahantu barwaniye hapfa abantu benshi habaye imirambo nyinshi hari n'akandi kabuze bita Nyamirambo nawe haguye abantu benshi amazi atukura ni ikimenyetso cy'ahantu abantu baguye noneho amazi asa nk'ahinduka nk'intuza mbega amaraso bivuze ngo guhera muri urebye hano niho habaye ingando ya nyuma ahandi yaragiye ahagera ubundi byaratangiriye za bwana mukari hariya indara imvejuru nahantu mu za Rwanyanza ahantu niho habaye niho yaguye hanyuma yaho mu Rwanda uko havuye niho yasubiye ruguru za mu Kinyaga nuko niho icyo gihe niho yagiye aratera niho bamurashe ngo umwambi w'ingube bimuviramo gutanga yari myiza ariko usibye ibyo bitero byazaga n'abasogokuruza niho bari batuye ariko baba mu gihe mu ntambara baterwa n'abarundi bagasahura amatungo bakajyana ibi byabaga biri mu bintu by'intambara cyane aho batsindiye rero nyine umwami Kigeli Rwabugiri agirana imishyikirano n'umwami w'u Burundi baje guhana imipaka umupaka hamwe haba u Burundi hakurya hakuna hakaba mu Rwanda icyo gihe na turibaza hariya mu iviro bita mu iviro mu iviro nabyo ni kimwe na hano urebye mu iviro urebye guhera ku ntuza ku ntu nk'agatubwaho kare gashora nyine kajya mu kajya kuri duwane agaruka haruguru aho wese niho yabyaguriye rimwe nako ni ahantu haguye ibitero byinshi abantu benshi hari abasore abantu bato bose bageze mu busore ageze mu busore n'amajigije ariko matoya bona amajigije abantu barasumbana nuko kereka ibikorere hirya gatoya ariko bari barimo ariko bakayobora ingabo mu bikoresho wenda bakoresha ni amacumu n'imiheto n'imyambi turibaza yenda muri icyo gihe umwami niba yari afite u Burundi nawe yari atuye hano kuri ako gasozi yari atuye hano inkanda rwose mu Rwanda yitwaga Mutaga Gisabo baramwimura rwose aragenda nyuma nibwo u Rwanda rwaje kugenda rwaguka ni rwaguka muri icyo gihe nimba wibuka neza hari nka ryari ubundi hari bagereranya sogokuruza sogokuruge wanjye yatubwiye ko ari nk'umwana w'imyaka 12 oya imyaka nka cumi n'ibiri ubwo urebye mu gihumbi kimwe magana inani hari na za mirongo na cumi na kangahe icyo gihe ngo imibereho yabo bwari ubuhinzi n'ubworozi bari batuye bwari ubuhinzi n'ubworozi gusa hano bari bahatuye bahororeye bahinga mu gihe nacyo mwabyubitsemo Nyaruguru hari ibintu wenda byagiye bicika mu cyaro ugasanga nimugoroba baratarama by'umuco nyine wa kera cyane Nyaruguru byari byiza cyane baraturamaga bigatinda rwose ugasanga nibyo inkera zikarara iki umunsi bagize iminsi mikuru nuko
icyo gihe aba nk'abasore bashaka bageze ubukwe ubwo barabyukurukirizaga cyangwa umwana yavutse ubwo bazanaga inka bagakama bakabinuko bakababyukurukiriza hari ahandi muri Nyaruguru yenda afite amateka cyangwa kukubaza nimba ahura n'aya hano aho bita mu Irasaniro nimba wavuze amateka yawe Irasaniro hariya mu Irasaniro nicyo kimwe na Nyaruguru hano urebye ni mu Irasaniro nicyo kimwe mu Irasaniro dore ni hano hafi kandi za Gihango nta yandi mateka yihariye hafite hano iyo nyito nyine mu Irasaniro se uravuga ntibyerekeranye n'intambara byaturutse ku ntambara no kurwana n'abantu barasaniye cyane bagura mbere nk'igihugu habagaho igihe batera bakaza rwombo bakaza bagatera igitero bakashiduka cyageze aho ngaho bakarwanira nkamwenda tugana ku musozo nk'abantu bakuru bazi amateka muzi n'igihugu cyacu ukuntu kibayeho mubona iki gikwiye yenda kugira ngo buri wese azajya amenya amateka nibwo ni ukubyandika bikabajya mu bitabo abana batuye bazakomeza bakomeza kumenya amateka y'u Rwanda tugarutse muri ino minsi ya vuba Nyaruguru igenda itera imbere gahoro gahoro na kaburimbo iraje mbere imibereho yaribaye uko ugenda uzamuka imyaka Nyaruguru kugeza ubu ngubu ku bwawe urayibona iriyongera mbere nk'urugero nk'uyu muhanda namenye ubwenge umuhanda uyu uturuka Butare wagarukira gahanira uko hepfo nk'ahandi ucacoko wari warasibye uyu ukomeza nyine umanuka Igitara wamba kujya za cyahinda bawuharuye nda aho ngaho niho nize niho nigiye icyahinda nyine bawuharuye ndi mukuru niga nko kujya Butare yenda ugerayo bwa mbere wagiye nka ryari mu mwaka ujya Butare bwa mbere na mbere mpajya nagiye muri 54 ishusho yaho ko yari imeze i Butare hari harya mu cyarabu ariho hari amaduka uvuye harya isoko riri ugana mu cyarabu haruguru haryaho namenye nasanze nyine hari amaduka nyine za foko ziri n'andi hari amazu nyine agaragara meza nanone ingoma hari ubuzu bw'abaswayire hari nanone inzu imwe hari bayitaga mu baswayire ngo hari karitsiye y'abaswayire yari ihari nanone haruguru yaho hari hatuye abapolisi ubuzu butoya ngari nk'ubw'abasore ariko bwakishije amatafari ahiye n'amatinzu zitegura niho babaga hari n'inzu nanone bari bahubatse yihera iri nguma nayo uje uvuye harya nyine uzamuka ujya ujya inguma ayihagamutira yari ntuza yari na muri na bare oya ni ingoma ukinjira ujya winjira ujya ingoma za foko zari zihari foko yari ihari na ibisi iyo mwahabonaga hari hameze gute hari heza cyane kuko niho twamenye ko ari mu bazungu rwose niho twabimenye tubirebye abazungu gusa foko na ibisi ariko nyuma baje kwinjira ngo rudahigwa avuye Burayi noneho
turi bazaye na mu muri iyo myaka yanyu hari abantu bajyaga za Kigali oya haba rwose nta bantu bindi bajyaga Kigali muri iyo gihe ni myambaro yari igezweho mu gihe cyanyu ni iyihe ubundi gihe mbyiruka hari abantu b'abanyeshuri bagaga mu sharitse nayo yari ihari ubundi bambaraga amakabutura n'amashati abiga abakobwa bakambara ibizibaho urumva ariko abantu rusange benshi barakenyeraga bakitera ubwo ndavuga urubyiruko nibo bambaraga amashati n'amakabutura n'abashefu babo nk'abashefu Kayihura bambaraga nk'abakomiseri b'abazungu kabutura yamesereza kaki mbega ishati ni kabutura nibyo bambaraga n'abakomiseri b'abazungu nibyo bambaraga kubona umuntu wavuganye n'umuzungu byabaga ari ibintu byaho babikomeye cyane bazaga hano ari nk'umwe aze kwa sushefu hano cyane arinda ari Nyarusovu baratuye akazi rimwe na rimwe ari umuzungu nyine batanga amategeko ubundi twabonaga bahita mu mihanda aho ngaho bakaza bakagenda ariko bagiye igihe cyo kubahita oya ni moto ni moto bazaga n'abapadiri ba mbere moto bazigendaga ariko n'aba bazungu bakiga bamaze kwaduka ino nibyo ariko ni vubaho noneho nyina usoza nka Nyaruguru byita ngo ni ku butaka butagatifu mumenye ubwenge ivanjiri haza byari bimeze gute n'uburyo mwajyaga gusenga byari bimeze gute oya ino rero na kera na kare ikiyoho barahitabiraga ndetse na za cyahinda mbega mu mabyiruka yanjye ubukristu bwari buriho cyane bwari buriho kiliziya zari zikomeye muri icyo gihe hano ni izi cyahinda na kibeho ukajya mu misa nk'abasore b'icyo gihe niyo bajyaga mu misa akenshi babaga bambaye barakenyeraga imyenda bakambara n'agashati bakitera ariko ubu ni abamaze gushaka abagore ariko abatarashaka abagore bambaraga amakabutura n'amashati n'umusore nawe wakoraga ubukwe muri icyo gihe abaga yambaye gute yarakenyeraga akitera ubukwe bwo muri iyo minsi bw'ishusho yabwo uko bwabaga bumeze ubukwe bw'icyo gihe bakaga inzu y'inyarwanda bakayubakira urugo n'igikari nuko bakahatunganya bamara kuhatunganya ubukwe bukazaza bagataha bagakora ubukwe nuko ariko rero umusore yabaga noneho yarakenyeraga ariko ibyo ni muri icyo gihe cyo mu minsi mikuru ariko cyangwa ubundi agakenyera azinduka ariko ubundi yakundaga kwambara ikabutura n'ishati nuko tereka abasaza nyine abantu bakuze majigija nibo bakenyeraga imyenda dusoza yenda gira ubutumwa waha urubyiruko rw'ubu muri iki gihe turimo urubyiruko rw'ubu urebye ni ukwiga bakajijuka bakamenya mbese bakaharanira kureba nyine aho amajyambere agana bagatera imbere cyane kwiga yenda ubundi butumwa ku bijyanye n'ahantu hagiye hari amateka ahantu nyaburanga n'icyo wasaba ubuyobozi ubuyobozi byo ni uku nk'ubu hari ibintu bajya bakora by'indangamurage njya mbyumva no kuri radiyo n'ahandi hakaba ikimenyetso kigaragaza ko nk'umwami wa Bugiri yahatuye yagura igihugu n'abandi bazaza nyuma bakazajya babwira bati mwami yatuye kuri uyu musozi uyu n'uyu
bangere nk'abahaje yagura igihugu cy'u Rwanda.